Reka nongere mbahe ikaze mwese mukomeje kudukurikira hano kuri 5M TV 1. Ni byakomeje kugenda bivugwa kuri uyu munsi wo kuwa kabiri tariki 14 z'ukwezi kwa gatatu. Na makuru yamenyekanye rero mu masaha asa nkaho ari ay'igitondo, ariko ni inkuru isa nkaho yabaye ku tariki ya 13. Ni ikirunga cyitwa Nyamuragira giherereye hano muri Kongo, kiyagaragaje ibimenyetso byo kuba icyaruka, ndetse biza kuba bitera benshi ubwoba, biza kuba bibahabura. Abenshi batekereza ko bishobora kuba nk'ibyabaye mu mwaka usize, aho ikirunga nanone cya Nyiragongo cyaje kuba kiruka ndetse kikaza kuba gikura abantu mu byabo batari bakeya. Ikirunga rero cya Nyamuragira aho cyegereye neza hafi neza na Goma, ariko bikaba bivugwa bikaba byagaragajwe n'abashakashatsi. Iki kirunga rero cya Nyamuragira kikaba cyagaragaje ibimenyetso by'uko gishobora kuruka, kuko kiri kugaragaza umuriro mwinshi n'imvuga mwinshi. Ababonye kava y'igifoto nawo muriro mwabiboneye ni umuriro mwinshi cyane. Rero bikaba bivuga ko isaha n'isaha gishobora kuruka, ariko murabizi ikirunga cya Nyiragongo ubwo cyarukaga, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyekongo batuye mu mujyi wa Goma byahungiye mu Rwanda, ndetse uyu Nyiragongo ubwo yarukaga murabizi imitingito yabaye mu karere ka Rubavu, ndetse ikaza kuba isenya ibintu byinshi bigiye bitandukanye, dore ko yototiraga n'akarere ka Nyabihu ndetse n'akarere ka Musanze, by'umwihariko ukaba uyu mutingito warangirije bikomeye ibikorwa remezo byo mu karere ka Rubavu, harimo amashuri, inzu z'abaturage ndetse n'inyubako za leta zigiye zitandukanye, dore ko aka karere ka Rubavu kazwi cyane ibikorwa by'ubukerarugendo bikomoka kuri iki kiyaga cya Kivu. Rero abahanga mu bigendanye n'iruka ry'ibirunga bahumurije abanyekongo ndetse n'abatuye mu mujyi wa Goma ndetse n'abaturanyi n'iki kirunga cya Nyamuragira. Iki kirunga cya Nyamuragira rero cyari gisa nka cyarutse mu mwaka w'2011, ariko ubwo cyarukaga mu mwaka w'2011 cyari kimaze imyaka 100 kizimye. Iki kirunga cya Nyamuragira nk'uko mumaze kubyumva cyari kimaze imyaka 100 kizimye, kiza kongera kuruka mu mwaka w'2011. Ubwo muri uyu mwaka w'2023 wasanga gisa nkaho cyongeye kubyuka ndetse kikaba cyaruka. Ariko abahanga mu bigendanye n'iruka ry'ibirunga bahumurije abaturiye iki kirunga cya Nyamuragira, ndetse banatanga ihumure ko iki kirunga nungo uko bakoze ubushakashatsi ko kizaruka cyerekeza muri parike ya Virunga, ari naho giherereye, ko kitazaruka cyerekeza hano mu mujyi wa Goma. Abantu benshi rero bagiye batanga bagiye bandikana cyangwa se banapostinga aya mashusho y'iki kirunga uburyo kirimo kugenda cyaka, ndetse abandi nabo bagenda batanga ibitekerezo. Hari post imwe y'ikinyamakuru gikorera hano Igoma yari mu rurimi rw'Igifaransa, ariko twagerageje kwishyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ndetse na benshi bagiye batangaho ibitekerezo. Ariho uwatanze igitekerezo twagerageje kwishyira mu Kinyarwanda, aho yavuze ati ese ko twugarijwe n'umutwe wa M23 n'iki kirunga cyaba kigiye kudusonga cyangwa se kutwongerezamo. Ni ibitekerezo byinshi twagaragaje kubiranganyamo amaso, turaza kuba tubiramburira mu nkuru yacu turimo kubategurira. Ahuko reka tubabwire ko ikirunga cya Nyiragongo ubwo cyarukaga mu mwaka usize, mu myaka yasize cyangirije byinshi ibikorwa remezo, imirima y'abaturage igenda ibura, ndetse na hano mu Rwanda biza kuba bitugiraho ingaruka. Rero n'iki kirunga cya Nyamuragira nacyo kiri hafi neza, yego kiri hafi neza n'u Rwanda, kuko kiramutse kirutse byanze bikunze imitingito nanone ishobora kugenda itugeraho. Nubwo abahanga bagenda batangaza byinshi bigiye bitandukanye, ibyo bahangamiye iby'abahanga ndetse n'ibiri mu nda y'isi, n'ibyo mu nda y'isi
ntawamenya rero isaha n'isaha iki kirunga gishobora guhita kiruka ndetse kikangiriza ibitari bikeya ndetse kigakura benshi mu byabo n'ubwubushakashatsi bwagaragaje ko kiri buruke cyerekeza muri parike ya Virunga ndetse banahumuriza abaturiye mu mujyi wa Goma ko bitaza kuba bibageraho. Reka dukomeze tubihanga amaso rero update nyinshi zigenda ziba kuri iki kirunga turagenda tuzibageza hano kuri 5M TV hano mu masaha y'ijoro ndetse n'amasaha ya kumanywa dore ko intego yacu ari ukubagezaho update zose zigiye ziba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no hirya no hino muri siporo muri show business n'ahandi hose agiye hatandukanye. Update isaha ku isaha turagenda tuyabagezaho amakuru avugwa kuri iki kirunga turagenda tuyabagezaho ibyabaye ese byagenze bite n'ahandi uraza kuba ukura amakuru yizewe ndetse no kuri 5M TV uraza kugubwa neza n'udukurikirana ndetse ureba no munsi ya video yawe ukanda kuri buto itukura ya subscribe urabinjiye mu muryango mugari wadukurikirana umunsi ku wundi ndabashimiye.